inkuru ya Jack na Cedric yabaye ikimomi nyarurembo. Nadine nayo urashaka kwitura mu gishineza yamugiriye. Nurunana. Ndabona ntacyo nsigaje rwose keretse kwambara gusa. Nabyo nabigufasha ubyemeye da. Sibyo se mugi. Ariko nawe uratebya Nadine. Kwambara se umuntu yabifasha undi gute? Nubiganirira da. Naho ubundi se ngemba nibaza ikintu nzagukorera kubw'ineza yose wangiriye nka kibura pe. Oya. Oya ntabwo ari ngombwa rwose Nadine. None sare kiguzi nigeze nkwaka. Nyine nibyo bintera ikibazo pe. Gute. Ndeba ukuntu mpa amata y'ubuntu, natekereza ko inka zikenera kurya, kunywa, zigakenera umuntu uzitaho, kandi ibyo byose ni amafaranga. Nkumva mvuze icyo mvuga ni ukuri. Ikinshimisha muri ibyo byose ni ukubona wowe n'umwana wawe musa neza. Naho iby'ibihembo byo rwose. Yesa ramagishe. Mana we, uri umuntu mwiza pe. Nukuri ntabagabo batanu bameze nk'ayo muntu yabona ku isi. Oya, abagwaneza baracyariho kandi benshi. Icyakora aho bari hose. Abantu mugirira neza abandi. Mutiteze ikiguzi. Mana ijye ibaha umugisha pe. Uwo mugisha rero mudusabira ni wo tuba dushaka. Kurusha iby'ibiguzi by'ifeza na zahabu. Umugisha wo gusumba ibintu byose. Cyane rwose. Ariko ku rundi ruhande, numva nkwiye kugira akantu nkukorera niyo kaba gatoya. Oya, oya, ntiwareka. Ntiwareka nkajya nza kugufasha mu turimo two mu rugo. Byibuze nkumva ku mutima wanjye nezere ko hari icyo nagufashije. Nadine. Ndakumva. Ntabwo ugomba kugira ikintu mpa. Cyangwa se unkorera mu rwego rwo kunyishyura amata ngo uhaye. Aya mata nyakura ku nka nahawe n'Imana. Nanjye rero ngomba kuyaha abantu bayo. Ariko nanjye umubiri nawo uhawe n'Imana mugi. Kandi nkoresha nshimira umuntu w'Imana nkamugisha. Numva nta kibazo cyaba kirimo. Kuki? Nadi. Ndakumva. Muri byose. Yesa ramagishe. Yee. Iyo mbonye umwana wabasha kubona amata nka kimwe mu bikomoka ku matungo, kimufasha gukura neza. No kugira ubuzima bwiza mba numva nezerewe ahubwo ndagiye sinzi n'ubushaka ko tujyana ngo nange ngutware reka nze tugende uhe mugenzi wacu bavuga agashyaka uriya mukobwa Jackie nta kintu ugeze umva bamuvugaho se oya nta kintu numvise pe na makuru samuvugaho iki ko numvise bitoroshyera bibaye ari byo yaba ari mu mazi abira nk'igipe akose wa kutambwirwa komeza uvuga ngo bibaye ari byo bibaye ari byibiki amakuru ari gucicikana ahantu hose ngo asigaye rishugamame ego ko yewe ndetse bakajya kure rwose bakavuga ko aryamana na kariya kana ka mugeni akaye kana ka mugeni kari agahungu ka muhiriye uyu mugeni arira ka Cedric ntukaze bikira Maria we shaka ntasoni koko urumva ibyo bintu muganga Jackie yabikora aha kwa makuru ari kwavugara ayo makuru aturuka yeshyaka anabyumvanye Stefano mukabari kaya numva bifite amakuru afatika. Apfu. Nari ngatanga ayo makuru ahandi yaturuka hatari ku basinzi bo mu kabari. Shaka, nawe koko uratinyuka ukemera amakuru yo mu kabari? Ugera icyo utazi nuko mu kabari ho haba amakuru menshi. Amakuru yose niho haba burya. Ahimamo n'ayibihuha yose abahari. Umva ko ari ayibihuha nyine. Nyamara burya ngo inkuru ituruka mu bihuha. Oya shaka. Ibyo si nibyo tujyaho impaka. Amakuru nk'ayo urumva ko nta kindi agamije usibye gusebanya. Nyamara urajya ukenga icyo rubanda bavuga. Oya nta bya rubanda ruvuga shyaka. Nawe ukoresha inyurabwenge wumve. Jackie ni umukobwa mukuru ufite akazi keza witunze. Yashatse kujya muri ibyo rero ntiyabura umusore babijyanamo. Ntabwo rero yajya kwandavurira kariya kana byaye. Papa, kamaze imanje. Je? Ri watokowe. Oya ntabwo natokowe ariko kundi. Kandi no ku ishuri yandyaga. Izana ngo uhiremo birahita bikira. Zana ndebe uko ameze. Byaye papa mpuhiyemo byakize. Papa, ntabwo yongera kundya. Ese ntujya utekereza no kuba washaka umugore ko mbona ukiri umusore mugi? Kuri iyo ngingo rero sinzi uko nabivuga. Gusa muri byose. Yesa ramagishe. Araguhagije ariko none uri umugabo kandi nawe ukenera nk'iby'abandi bagabo bakenera oya arampagije uriyanjye nibaza uko bayeho ko kuva nagera inyarurembo sinigeze nkubona n'umugore ushatse kuvuga uko mbaho gute Nadine nyine imibereho yawe mu buzima bwa buri munsi uri wenyine uriya biba byoroshye
Ese nibyo uvuga? Mbo mfite abana baramfasha bagateka bagakora amasuku ubundi ibindi nanjye nkabyikorera. Ntabwo ari ibyo by'imirimo y'abana nkubaza mugi. Ndakubaza ku bijyanye no kwiraza. Ntabwo ujya wumva ushaka umuntu gupfumbata? Buriya rero Nadine, hari ibyo umuntu atabasha gusobanurira undi ngo abyumve. Ugasanga usibye ubuntu bw'Imana gusa nta kindi wabikoraho. Muri byose rero Yesu aramaza. Yesu araguhaza. Wabimenye rwose. No mu gitanda se. Wabimenye rwose. Icyakora nkubona izina mugi. Buhere ubu ngiye kujya nkwita Yesu aramagije. Iryo zina rwose ryaba ari imbere. Ndetse nanjye ndarikunda cyane. None se Yesu aramagiye. Karame. Kunjye numva ngo hariho kanseri ya prostate. Kandi ikayifata abagabo cyane cyane abageze mu myaka nk'iyi yawe badatera akabariro. Ntabwo ufite ko banga yayo igufashe. Koko bana. Ariko se ubwo urashaka kumbwira iki Nadine? Nonese ntabwo ubyumva. Niba nta bundi buryo mfite z'ubwo urumva nabikoraho iki? Ntabwo dawe karaye kumbona Alphonse Yohani aza hano yarakaye buriya ni amahoro yewe nanjye ndabona yafunze isura kandi siko yari asanzwe kankwanzi nawe rangwita vuba vuba none ahangaha ku kagari ayiwe mugeva kandi ariko se rufu nta no gusuhuza kuko muyobo nta soni abantu mugakora amafuti mwarangiza ngo nta no kubasuhuza ubusenze mbagwemo mbakandakande mu mbavu mbashimira ko ejo mwatwitse umusozi rwose rufo nako mudugu ngewe rwose ntimunjyane ku kagari kuko ndarengana mva mbe urengana urengana iki urahakana ko atari we naranga utamwatwitse uyu musozi ejo nyine urumva ndumva iki ngewe naje kwipagasiriza ntabwo hari mu murima wanjye rwose ariko se kanwa urabura gusaba imbabazi ngo waje ukavuga ngo wari waje gupagasa murabivuga neza none se twawutwitse tubishaka koko kandi nyine nta nubwo twashakaga gutwika umusozi rwose ahubwo twatwitse ibibagara byatumaga tudahinga noneho umuyaga uraza urahuha umuriro ubufatishije ibihuru byarahanga nuko umusozi burafashwe uragurumanya hanyuma si ibyo mwabitwikaga mwabiherewe uburenganzira n'andi ariko se muyobo ubwo koko ko byari imbagara ibyo nabyo nari kujya kubisabira uburenganzira bwo gutwika imbagara mu murima wanjye none se ntabwo muzi ko amategeko abuza abantu gutwika ibintu byose byatuma habaho inkongi z'umuriro izi mbagara dukura mu murima se zirabujijwe muyobo umva yaba imbagara yaba amakara yaba ibiyorero byaba guhakura ibyo byose birabujijwe kuko bishobora gutera inkongi y'umuriro yewe ni mpamo y'imana ntabwo twari tubizi rufo tubabarira irya none witujyana ku kagari ntituzabisubira vambe bagakora amakosa kandi bagatinya ibihano aha ni muhumure ntawe bantumyonari nze kubihanangiza urakoze cyane rufo urakoze nuko ariko muramutse mwongeye gutwika ishyamba muzabihanirwa muzi ko iyi myotsi ikwirakwira mu kirere yangiza ibidukikije reka mbabwire rero nimwongere ibizabaho byose muzarwigengera reka mama we ashkuda ashkwi usibye n'imbagara n'igipapuro sinzongera kugitwika rwose erega nuko ari ubujiji ubundi bibabibagarana n'ibindi byatsi byose ukabyanika bikuma neza noneho kubitwika ahubwo ukabifata ukabirunda ahantu bikabura nyuma y'igihe biba byavuyemo ifumbire y'imborera nziza cyane yego ariko ni uko ejo bundi nakubwiye ukenda kunkuramo iyo kotsa ngo ntiwagurisha indangamuntu yawe ariko mu by'ukuri rwose iyi si moto ariko se si moto kuko ubona yanze kwaka niyo mpamvu ugiye kuyivugira aya magambo yose ukavuga ibyo wishakiye reba aho wahereye ihondagura aho kwaka ikagira n'ingurube babana ubundi igatumura ibyotsi ukagira ngo irahiye aka ni akabazo gateyewe nuko nibagiye kuyatsa mu gitondo ngo ibishyuha uretse urebe mu kanya ko ihita bibaye urwembe ahubwo se Stefa dore mba nazanye ikidutwara ntitugera mu isanire rwose nawe ngurira agacupa icupa se ndarigura iki busho urabura kurigura wowe w'umukire ngo ngewe ndagura icupa icyo nanjye abakenereho nicyo muhorana amaganya nakubeshye busho
nyamariza uri hariya rwose ameriye nabi. Ubu rwose sinsinzira andaza ku nkeke ngo ningure mitiweli z'umuryango. Yewe niba ari mitiweli ndumva rwose ari ngombwa ta? Na Nadine bari aho nsaba amafaranga. Wa mugabo we, yewe nanakurenganyaga ntiboroheye kuko. Gutunga ingo ebyiri ntabwo ari ikintu cyoroshye kandi uri umuntu umwe. Ntakaka rero wa mugabo we. Ariko reka mubwire we. Reka mubwire ahantu twakora icupa. Yego. Nka kumwe babikoze udusubiye gukanga uriya muganga Jackie. Tukamubwira ko ntataduha inzoga zihagije ibyo na Cedric tubivuga ntiyakurara. Usho. Uramenye uramenye uraryo mwungu si ibibamba. Uriya mugore ni ikinya ntakangira. Ikinya se gute. Ariko buriya uzi ko ari icyaha cyane amufungisha bibaye ari byo. Umuntu w'umuganga koko uzi ubwenge ajya cyamufungisha. Uravuga gutyo kuko utaramugera imbere. Uzi ko habuzeho gatungwa nkubita umugera ntaratse. None se ubu ko tukamye ikimasa turagira dute? Usho. Ibyo ari byo byose kiriya gikorwa cyangiza akariya kantu. Byaba ari ukubeshya. Inyota nishaka izanyica rwose sinzongera kuyinjiramo. Reka da! Umunyororo numvise uko umera rwose sinshaka kusubiramo ishwi. Yewe. Karagabanutse se? Nshatse navuga ko karangiye kuko ndabona ngiye kwitahira. Ni byiza rwose. Nanjye ndabona nsigaje akaraporo gusa nkahita nitahira. Genda umva naniwe nzayikora ejo nuko nanze gutaha ntumvise icyo umbwira kandi wari wambwiye ko nshaka. Jackie rero nk'umuvandimwe dukorana hari amakuru namenye numva ntayihererana. Ajyanye n'akazi se? Oya. Ajyanye n'ubuzima bwawe bwite nubwo hari ahahurira n'akazi mu bundi buryo. Kunebwo basubwa ayo makuru ameze ate? Birumvikana ko atari amakuru meza urebye ukuntu nabanje guca hirya no hino mbisasira. Gusa ngusabye imbabazi hakiri kare. Kuko bishobora kukubabaza ariko nanjye numvaga ntakwihererana amakuru mabi nk'ayo. Ngaho umbwira ngo uteze yombi. Wigize wumva ibihuha bivuga ngo uri shugamami? Mbese ngo uryamana n'utwana tw'uduhungu tukiri duto? Ngo iki? Mbwiye ngo iki devo? Ngo umbwiye ngo ngirane? Nyine, nibyo nakubwiye ngo wihangane nanjye numvaga ntabyihererana ngo umenye uko hanze haba kuvuga. Kugira ngo bitazanakugeraho bigutunguye bikagukomeretsa. Mbabarira umbwire umuntu wakubwiye ibyo bintu devo. Reka umuntu umwihoreye kuko icyo ngambiriye si uko mushwana nawe. Njyewe nagira ngo nguhe amakuru gusa. Ariko rero ibyo bintu ni ukunsebya kandi gusebanya birahanirwa. Icyongeye kandi iyo kesi iraremereye yanamfungisha biramutse bimpamye. None se byaguhama gute kandi ari ukugusebya? Umva devo, ugomba kumbwira uwo muntu uwo ari we nkahita njya kumureba nonaha. Akambwira aho yakuye ayo makuru cyangwa niba yaramfashe ndyamanye n'abo bana. Gutera amahane nibyo ntashaka rero. Wowe tuzi umenye ko ayo makuru ahari. Ubundi umenye uko ubyitwaramo. Devo. Karamo. Kunzi tumaze imyaka myinshi dukorana. Izo ngeso wigeze uzimbonaho koko? Nanjye sinabyemeye kandi byambabaje ndavuga nti ngomba kubikubwira. Mbabarira umbwire uwabikubwiye Devo. Kuko ngo jyewe Jackie. Oh my God. Ako kuki abantu basebanya buriya bibamarira iki? Wirakara cyane Jackie. Wowe nkubwiye ayo makuru gusa kugira ngo ubimenye hakiri kare, umenye n'uko ubyitwaramo. Ndabyitwaramo ntese ko nawe umbereye inshuti mbi. Ese ubundi kuki udashaka kumbwira uwo muntu ushaka kunta mu rwego rwa gereza ngo nihanganire nawe? Uburakari bwa Jackie Sari cyo umufasha mu bibazo arimo, wowe ubona kwiye gukora iki? Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze. Mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.